ikaze kuri Danilas Crochet umunsi tugiye kwiga kuboha agakapu. Umwana agakapu gasa nkaho ari kanini, turagakora dukoresheje zino Granny Square. Umwana ukuntu twazikoze ni Granny Square ya 16, umwana rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi icyenda icumi rimwe kabiri gatatu tugakenera 16. Ni ukuvuga ngo twagiye tuziboha turutse aha ngaha, umurongo wa mbere kabiri gatatu wa kane wa gatanu, twabishyize imirongo itanu tugenda tuvanga amabara gutya tubyifuza. Ntabwo rero nkomeza gushimira abo dukomeje kubana, gukora subscribe, gukora kuri like, kuba amakomenti, mwese ndabashimiye. Kandi ikindi ndabashishikariza kugura ibikoresho tugatangira tukiga, kuvuga ngo kugura ikoroshe n'urudodo ubundi tukigana bikatugirira akamaro. Ubwo rero izi Granny Square rero tugiye kureba uko turi buzipange kugira ngo haze kuvamo agakapu. Ubwo mu gutangira guteranya rero tugiye kureba uko turi bubanze kubimonta cyangwa se kwerekana uko turi bugende duteranya, ubundi duhite duteranya. Kuko urabigenza rero na izi Granny Square. Hano hano niho hasa imbere neza, ubona aha ngaha niho hazajya hajyana imbere, ntabwo biba bisa imbere n'inyuma. Uko urabigenza rero kugira ngo utangire, turagiye kuducurika gutya kugira ngo kuko turateranyirizamo imbere, kuko natwe twadupanze neza, cyangwa ukareba nyine imbere n'inyuma, tugiye gutangira tudushyiraho neza. Ukuntu urabigenza rero urazana mugihe udushya ku murongo, babanza tubiri gutya, ukurikizeho dutatu uhereye mu gufunika ubwo wagiye ukurikira ngo tumwe ubundi urahera aha ngaha. Ubwo ni kamwe tubiri dutatu tumwe, namara kugera aho tumwe tugahita duhera kuri dutatu. Kuri dutatu nitujya kudushyira turahera hano. Ubwo ni kamwe tubiri dutatu no ku mugezi wa mbere tubiri na kabiri dutatu na kane tumwe dutatu, hahita hasigara kamwe tujya tugashyira aha ngaha no ku mugezi. Ubwo rero imaze kubigenza gutya kubishyiraho gutya ku murongo, kiba gisigaye ni uguteranya. Ubwo guteranya turakenera ikoroshi n'urudodo no ku mugezi. Ubwo ngubwo bwo guteranya urahera aho ushaka, uvuga ngo hano tugomba guteranya, hano ugomba kuhateranya, aha ngaha gutya kuza, aha ngaha hagati tugomba kuhateranya, tugomba guteranya tubiri ndetse n'aka kamwe. Ubwo rero urahitamo aho uhera. Mu kubanza guteranya rero tugiye kubanza guteranya ibice bigiye ari binini, ni ngo tugiye guteranya hano hagati ahantu ni hanini, ukaza ugashyiraho ibice bibiri, naho ntabwo ugashyiraho ibice bibiri, nibyo byoroshye ubu ukaza gushyiraho utu duce dusigaye hano no mu hagati. Ubwo reka dutangire turebe uko turi bubikore. Ubwo tugiye gufata urudodo ni kurushe dukore ipfumuro. Ubundi dutangire duteranye. Ubwo tugiye kubanza guteranyiriza aha ngaha hanini gutya, ubwo tujya gufata akanaga tugateranya, ubwo tuza gute hano mu nguni naho ku nguni, ubwo tuza urudodo ni kurushe ufate tutuye duteranye, ubwo turangizamo gutya ikurushe. Tuzi gutya tubona shimi imwe, tugera tukabohera ugiye kuboha inyabubiri gutya, rimwe kabiri tugiye gukomeza kuboha, wajya uza muri kamwe hano na kandi ahantu ubohe gutya inyabubiri, izakurikiyeho gutya ugenda ugashyiraho gutya utudodo, uragenda uduhisha umwe kuri kamwe, hagiye hari utudodo ugenda uduhishamo hagati na hagati. Burakomeza kuba gutya turahurira aha ngaha ku ruhande. Aha ngaha turi kuza aha ngaha mu nguni ku musozo wo guteranya tuno tubiri, naho urabona hano inshuro ebyiri nana kuno umeze nanga kuno umeze. Ubwo rero uza kino gice gisubiza cyari kiri guhaha ngo mu gihe gato n'umwanya tuno kugira ngo umeze gutya, nana kuno umeze ubwo tumaze guteranya tuno tujya guteranya tuno utu tubiri. Ubwo rero bigenza rero nana niho twari dusoreje, rero tudufata tuno tubiri twegeranye natwo. Ubwo rero bigenza rero ugiye kubona kino gice twasoreje, rero dufata iki gice cyacu gishyashya tugiye guteranya uze ukururiremo urudodo gutya, ubundi ubuhe
uhishe ni ine hano bayemo inshuro ebyiri tuno dushyashya tubiri ugiye kuba hagiye kuba inshuro ebyiri ugiye gukomeza kuba urahita uza gutya ntituze n'ahangaha gutya gutya ahangaha yewe urakomeza kuba guteranya gutya uza kuri aka kanwa ukaza mu mahinga tubiri tubiri ahangaha tugeze urabona ko turi gusatira ku musozi wo guteranya tuno tubiri tundi nivuga ngo tugeze hano hagati kandi ubaho hano inshuro ebyiri kuko ari mu nguni makumyabiri reta uza unganize neza ukomeze gutanga inshuro bibiri hari biri hano ubwo ngiye gushyiraho iki gicu ugahita ufata tuno tubiri tumeze gutya ndetse unafata tubiri gutya kandi dushyiraho kumwe twinjiza mikoroshi n'utwombi tubiri uzane kano gutya imana kumumize ururimo sheni imwe ngo tugiye kubona hano naho inshuro ebyiri inshuro ya mbere iya kabiri ngo naho ugiye gukomeza kubaho bisanzwe tujya gukomeza kuba bisanzwe turaza duhurira ahangaha reba ahangaha tugeze rero naho tugeze mu nguni kugira ngo muri iyi nguni turi kubamo inshuro ebyiri imwe kabiri nako bimeze ngo turebe uko bimeze kugeza ubu urabona ni ibice bitatu bimaze guteranwa inshuro eshatu urabifata uze ubishyire aho byari biri turabona ko hano hari dutatu hari utuntu ni dutatu by'umwaka kandi bimeze neza kubisubiza ku rwanda ubwo tugeze ahangaha ubwo tugiye guteranya aho tumanuka gutya nyine kureba uburyo bworoheye guteranya ubwo ugiye gufata aka gace guteranya inaka uze kuza guteranya utwo ngutwo iki gice cyose maze urabona ukuntu bimeze kwinjizamo urabona shene imwe ntibipfundikire ubwo ugiye guteranya kuza gutya twibukiranya nko kuri iyi nguni turabonamo inshuro imwe kuko kuri iyi nguni nabo turabonamo inshuro imwe kuko turaza gushyiraho ikindi gice kindi turabonamo indi nshuro ya mbere iya kabiri ubu ni ugiye gukomeza kubona muri buri mwenge uze na hano uze hano buri gutya ahantu ha mbere iyi ntangaha rero turi kugera ku musozo wo guteranya ho kino gice kindi naho ni kubonamo inshuro ebyiri muri tukaba turasoje turebye uko bimeze rero kugeza ubu dusubije nk'uko byari bimeze bimeze ko hano hari bitatu naho hakaba tumwe n'utunganyije ubwo tugiye gushyiraho igice bibiri nitugera hano rero dufatanya ikintu kitandukanye nitugera hano rero dufata ikintu kibateranye ubu tujya gufata ibibiri umwe agafata amacyo ari ku mpande agafata ibibiri tujya gushyiraho ubwo tugiye guteranya iki gice tuno tubiri gusa ntitubashe nyine hano ku rukuta hano ubuhemo inshuro ebyiri imwe kabiri ugiye kugenda uteranya muri buri mwenge bisanzwe kano kadodo ugenda ukashyiraho gutya hejuru akadodo ugenda uburana ko ugenda ukaboheraho ari mu rwego rwo gukora isuku ya matisi kandi utudodo tugenda tugaragara aha ngaha rero hano turi kugera ku musozo nta n'umuntu wo kuboha hano niba ukuntu umeze turebye uko bimeze kugeza ubu ni kugenda apimaho ngo urebe ko utakoze amakosa
tumaze gutera ku rugo hano tugiye gufata iki gice tugiteranye nacyo tuze tugera aho tugera hano dufate iki gice tugishyire hano tuze duhurira aho nitumara kugera hano tubanza uteranye kuva hano ntabwo ateranyije duteranye aha ngaha nimugera hano urakomeza hano nitumara duteranyije ubanza ugakomereza aha ngaha yego tumaze duteranye ubanza ugiye gufata iki gice ugishyire hano nugera hano ufate iki gice ugishyire aha uraza gusoreza aha ngaha nusoreza hano ukomereza aho bino bice bibiri ngana ufata ikintu iki ugakomereza nugera hano saza utafata iki gice ufate n'iki uteranye uzamuka uze ugakina aha turahurira aha ngaha aha ngaha tugeze rero natwe twavuze ko duhurira aha ngaha na kino gice n'iki ntabwo giteranyijeho ni ukuvuga ngo hano hari uburyo bubiri bwo guteranya ni ukuvuga ngo dushobora gukomeza hano buri ntabwo cyangwa se tugakomeza hano tugahita duteranya tukaba tugasohotsa aka ngaka ntabwo tugahita duteranya ho nyuma nuko tugiye kugenza rero muri nuko tugiye kuva hano iki gice tugiteranyeho kano gace ka hano ubundi tuze nitugera hano tujye gufatanya ibice bibiri bisigaye ubona ko bidateranyije ubwo tugiye guteranya kuva hano kuza ntitugaruka hano dufite n'ubundi bice bibiri gutya ugahita winjizamo hano muri aka ngaka kano gutya bitukurira na gatatu ubundi bamara kuguramo akadodo ubohe shene imwe aha ngaha n'ubundi ubohemo inshuro ebyiri yego n'ubundi hano urabona ni mu nguni ntituze aha ngaha mo hano urabohamo inshuro ebyiri ahantu uhita uhateranya bisanzwe tuza ntutya aha ngaha tugezeho tumaze guteranya cya gice kindi ni ukuvuga ngo tubigisukuye bimeze nk'aho twaba tubuze hano tubanza tugatuza tugera aha ngaha niyo mpamvu bimeze kugeza ubu ugasigaye guteranya hano ngo ushobora guhera hano cyangwa ugahera hano ubwo tugiye guteranya hano ni ahantu tubaye tuza tugera gutya ugiye kuza guteranya hano nugera hano uhita utambika gutya uba ugiye guteruka hano uteranya uze nugera ahangaha uhita utambika ahangaha ubwo n'ubundi uratangira hano hagati tuzana ubudodo bisa n'injiza gutya kuri pfundo ahangaha n'ubundi ubuhemo inshuro ebyiri imwe kabiri ukaba ugiye kandi kwateranya bisanzwe iyo ukaba akadodo ugenda ugashyiraho gutya iyo urakomeza guteranya hano ntugira ngo utambike aha ngaha turi gusoza ubu ngubu turi gusoza guteranya cya gice cyari gisigaye ubu tugeze mu nguni tugiye kubona nka inshuro ebyiri tugiye turasoza turebye uko bimeze kugeza ubu ibice byose bimeze guteranwa muri ibi bice bibiri hano bitatu hano bine hano bitatu hano kimwe no kumukomeza ubwo ikiraba gikurikiyeho rero niba naturebeye imbere hano hano hari inguni iteye gutya hano hari inguni iteye gutya aha ngaha gutya aha ngaha aho urabona ko inzu iguni zirasa aha ngaha niho hazajya hajya inyuma hagaragara ubwo gutya aha ngaha tumaze kubigenza gutya urabona ibi bice bisa hano gutya aha ngaha ugiye kubyegeranya gufata gutya gusa ureba ku mpamvu none hari indongo aha ngaha hari indongo kuvuga ngo byari bimeze gutya gufata iki gice gihuza aha ngaha urabona ko hari ibi bice bifite ibyo biri kumwe ntabwo hasigaye aha ngaha ni aha ukuntu rero bigenze noneho yakavamo igikapu kugira ngo hanyuma utuza
kagafata kagakura nako nako gafata kagakura igisigaye ni uguteranya na bino bice nabyo tujya kubiteranya umwana wana mu gutuka hano gutya iki gihande cyacu kikaza hano iki gihande kikaza ngaho muri twa twasoje kubona igikapu cyacu ee aha ngaha urudodo tugiye kuruca umwana ucisha imashini ugakura urudodo ukaruca n'aha ngaha kandi ushobora kubigenza gutyo ubwo ngo biriya bice bindi bisigaye guteranywa ukaza kubiteranya utangije urudodo bundi bushya yego rero hano ku meza twahuje bino bice tugiye guteranya hano na hano ubwo ngo tumaze guca utudodo hano hari hari akadodo duciye n'aha ngaha tugiye guhina gutya duteranya ubwo ngo rero hano utunguru turaduteranya tugiye kuza gutya tuzi n'aha ngaha ubwo uruhande ruraza hano ubu ngubu urundi rusigaye ruza n'utu ngutu tubiri uduteranya nta ngaha ni kimwe nuko ngo ntitugiye kugenza tugiye guturuka aha ngaha tuze nitugera hano kano twagahinnye tuze gutya ndetse tuzamuka aha ngaha nuko ngo n'undi ni kuzana tuga nikoshe kuri ipfundo wibuka ko turi guteranyiriza imbere kandi tugiye kuza tutangirira aha ngaha ku nguni hano mu nguni muri koroshi tugeze mu rudodo tuduhe sheni ubu hano tugiye kuba hano inshuro ebyiri aha ngaha rero turi kugera hano ku nguni turabonamo inshuro ebyiri tumaze kubonamo inshuro ya mbere n'iya kabiri turebye uko bimeze cyiza nuko ugenda ureba uko bimeze kugira ngo utibeshya ukaza guhambura yego tumaze guteranya rero guturuka aha ngaha kuza kugera hano ugahita uhahina no kumenyetsa ugiye kuza gutya uza aha uhita uzama gufatanya n'utuntu dusoreze hano twahinnye gutya mo kabiri hano hari tujya turahuza hano niho tumaze guteranya aha ngaha tugomba kugahina gutya turaza gutya tuze tuzamuke dusoreze aha ngaha aha ngaha niho tuzashyira nyishuro ni ukuvuga ngo iyo uri guteranya ushobora kugenda uhashyira n'utumenyetso kugira ngo utaza kwibeshya nk'aha ngaha na hano ukahashyira akamenyetso waba ufite udukwasi cyangwa se utadufite ugakoresha utu duto biba ari byiza kugira ngo utaza kwibeshya kuko nanone kuza guhambura biravuna ubwo ni inguni n'aha turaza kuhateranya utumenyetso ushobora kuba udafite udukwasi ugakoresha utudodo nta kibazo kugira ngo uze kumenya aho uraza gukomereza ngo tugiye kuza utya tuze gutya dusoreze aha ngaha bivuga ko turi kuboheramo imbere twari tugeze aha ngaha ngo tugiye gukomereza aha ngaha bicanye ko mu nguni buri gihe waba uhari inshuro ebyiri none mu nguni tuvuga ngo turebye hano hano niho hano twashyize akamenyetso n'aha hano gutya na bwari kare ubwo tugiye guteranya kuva hano tuze aha tuze tuzamuke hano ubundi hari akamenyetso ubundi duhite dufatanye n'utungutu turasoreza hano ubwo dukomeze duteranye turahurira hariya aha ngaha rero dusoje guteranya kino gice ucishamo gutya kuri uru rudodo rugakururuka
turebye ukuntu bimeze rero twateranyije kuva hano kuza turangije turahina turateranya tuzi dusoreza ahangaha ubwo ibyo dukoze kuri uru ruhande n'ibyo tugiye gukora hano ngo kuza guteranya tubiri tukaza twagera hano tukahahina undi tukaza tugateranya tuno tubiri tugahurira ahangaha ahangaha rero tumaze gusoza hasigaye gukuramo no gutya inshuro ebyiri ubundi tugasoza ugakora urudodo ugahita uruca ubwo rero dusoje guteranya hasigaye gushyiraho umushumi niba ngorana ukuntu bimeze duhindurije tukareba ahazajya inyuma hagaragara urabona ko ni igikapu kinini urabona ko bimeze urabona ko inyuma ku mutwe hasa neza hano ni hejuru igikapu ni kinini pe ubwo rero hasigaye gushyiraho imishumi ubwo tuzazana videwo ya kabiri yo gushyiraho imishumi tuziga ko washyiraho imishumi ubwo rero videwo y'umunsi ducumbikiye ahangaha urabona ko ntabwo bimeze iyi mizere ko videwo y'umunsi yatunyuze rero dukore sabusikarayibu twige kubaho garani sikweya garani sikweya na gutera ubunebwe bikoramo imwe imwe bitaguteye ubunebwe ubundi ushinzwe gukoze nyinshi ubundi ukaba wazikuramo akantu nk'akantu nk'aho twakoze garani sikweya twakoze cumi n'eshatu ubona agakapu kavuye ni agakapu kanini karakomeye kubera ubudodo wagiye uboha inshuro eshatu mu mwenge yego rero nizeye ko videwo y'umunsi yatunyuze naho utaha n'indi videwo ya kabiri twiga uko ushobora gushyiraho umushumi murakoze rero dukomeze kugira ibihe byiza